Bose wagira ngo ubusambanyi barabubarose. Nese kwisi mayinga kwisi usara kamima kamima nicyo gusiga kamima nicyo dufate ibi bintu kamima data nayo nguye mu mwanda kameramani nicyo gusiga kamera ewe amahoro aramfashe bakije moto bakije mayinga data ndetse none se baramujyanye se ndetse amujyanye yambaye ubusa mayinga data. Ibindi bintu biri kunyica aramurenga ariko bari abantu basanzwe bafitanye undi mubano, bari abantu basigaye bafitanye undi mubano. Bari abantu basigaye uwo mwenda ni uwandi usigaye nuriya mugabo motari. Sinzi ikintu Zima rwose. Mumbabarire, ndi kubabara. Babara. Yego, mbabarira. Ndashaka kumenya wabuze iki? Kababerekane. Wabuze iki? Uyu nese Wabuze uyu iki? mugabo, uyu mugabo uramuzi? Yego. Musanzwe mukorana? Kuki mwanga kwiyerekana? Kuki mwanga kwiyerekana? Tubabarire. Ibisambo se birereka bishaka kwerekana amasura yabyo? Tuzongera. Cye kuwabakubita. Bafashe imyenda barayisasa. Ndebere. Bafashe imyenda barayisasa. Aha ni iwanyu wari wagiye? Nese ubu mwari mufite Mbabarira. mwumvaga Ntabwo ko nzongera. mwumvaga Bambwiye ngo hano wagiye iwanyu. mwumvaga ko hano Mbabarira. ariho hantu mwaje Aha niho uri. kwihisha. Mbabarira, ntabwo nzongera, ndi kubabara. Ko bakoze n'uburiri we. Reka rero, reka nkwereke. Ntabwo Ubu nzongera. ngubu Eh? ndatomboye, ndagufashe. Mbabarira, ntabwo nzongera. Sinari nagiye mu kazi. Ntabwo nzongera, mbabarira. Sinari nagiye mu Nese kazi. umugabo w'umumotari wajya gukeka. Ndi kubabara. Bambwiraga umumotari, agahungu k'akamotari, ariko simenye ibyo ariko nkajya ashyiraho maneko bakanga ngaciye haciyeho bajye kuri moto, simenye ibyo ari byo. Nese ubu ntabwo bakweguka. None Nese ko Ndi kubabara ariko. Ngo iki? Ntabwo Ntabwo byakunda, yanze byakunda, ndi kuvamo. kubabara. Ndashaka rero igihano cya mbere ugiye kubona. Ndi kubabara. Ibi bintu byawe byo guhora umbesha besha ubesha uzi ko nazakubona, reka nze mpamagare muganga. Mbabarira, ntabwo Reka nzongera. muhamagare, ndashaka Ntabwo guhanwa. nzongera. Wowe tumubaze Ndi ikintu kubabara gikurikira. We. Ubu urabyiboneye. Ndabibonye. Agatako TV. Sinongeye ko ikaze bakunzi bacu mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi, ni Smart Boy nk'ibisanzwe. Nanone uyu munsi twagarutse cyane mu nkuru zigiye zitandukanye. Muri kubona ko ku mashusho ndi kumwe n'umugabo, ndamwita umugabo kubera ko afite umugore, yanganije ko afite umudamu nubwo bitameze neza. Ntabwo ndi butinde mu magambo kubera ko hari ikituzanye hano. Murabona turi ahantu mu biti byinshi cyangwa se mu mashyamba, hari ikituzanye hano. Patro, bimeze bite? Bimeze neza cyane, ariko ntabwo ari cyane kubera ko umugore umaze iminsi numva ibintu bitari sawa. None mvuye mu kazi, barambwiye ngo ari ahantu runaka ari gukora imibonano, kandi maze igihe kinini nabishyizeho maneka, ariko nkajya ntanga gihamya bakambwira ati ntabwo bishoboka, ntabwo ari byo, turashaka ibimenyetso. Ubwo rero hakaba hari umuganga nari narahaye gahunda, barandangiyeyo mukasa, aza kumbwira ko rero aho hantu yaba Muganga rero akubwiye ko umunsi bawongeye kubikora azaguhamagara. Ubwo ahita ampamagara nti ndi ahantu mu kazi. Niko Niyo mpamvu mbona wambaye imyenda utera amarangi. Ndi umubente, niyo mpamvu naje nirukanka rero. Ndavuga ati reka njye kureba ahantu ndebe niba atari kumbeshya muganga. Niyo mpamvu mvuze ko tujyaneyo, tubanze turebe koko ibyo bintu nimba ari byo, nimba muganga atabeshya. Umpamagaye nari ndi mu kandi kazi, ariko ndavuga ni ubwo umuturage anyitabaje kandi twaraje muri gahunda yo kugira ngo tuvugire abaturage kandi tubere abaturage umumaro cyangwa tubagirire umumaro, ndavuga ni reka mbwire kameramani tube twatezamo tuze tugufashe. Kuki wifuje kuzana itangazamakuru? Ni uko nageze ngo bize kugaragara, ndebe na muganga nimba ukuri yavuze ari byo, nanjye nzajya murangira abantu bameze nkanjye baca inyuma cyane. Yewe, tumanutse nzi ko unzanye muri iki gipangu, ariko nungwe no kuba umbwiye ngo yakubwiye ngo nitugera hano ku ishyamba ngo tumuvugishe. Ese arabizi ko wazanye n'itangazamakuru? Namubwiye ko ndi buhamagare kuko yari yambwiye ati ndashaka kuguha ukuri kuzuye. Ndavuga ati nanjye n'umpa ukuri kuzuye nzahita nkuhamagara, ab'itangazamakuru baje, hanyuma utuyobore aho hantu aho bari. Niyo mpamvu nanjye navuye ku kazi nza nirukanka. Ikigiye gukurikiraho rero ni ikihe? Yakubwiye ko nugera hano ku ishyamba uri bukore iki? Biragenda gute? Uko yambwiye ko nimagera ndi buhite muhamagara, hanyuma akanyobora ahantu bari. Okay. Nari nzi ko bari hano mu gipangu. Oya, yambwiye ko ari mu ishyamba, niko nari muri iri shyamba, ariko byanga byakunda ni hano. Bagiye gusambana, basambana no mu ishyamba. Ahubwo birashoboka kuko basanzwe Mayo. babikora ahandi hantu, Ngo ariko uyu muhamagare, muhamagare nacyo twumve ukuntu bimeze. Nanjye mfite amatsiko, ariko nanone byaba bibabaje cyane. Muhamagare turebe naribi. Ni bakunzi bacu mwebwe mudukurikirana rero. Mwumvishe ukuntu iyo gahunda imeze, gusa byaba bibabaje usanze baza umugore yaciye inyuma umugabo. Rero ikirenze kuri icyo ugasanga kumva yo nta mayinite ufite, reka nguteze. Wajya ugura amayinite mwana. Byabaye ibibazo kuri abagore rega. Ngo mbwira nomero ni iyihe? Andika 078 078 99 99 0 0 20 20 37 37. Reka tumuhamagare ngenda akeka amayinite yombi nyafite. Bosi wanjye aba yayanguriye y'ukwezi. Biba byaducanze kubera gutekereza cyane abagore. Ubuse ucyumva umuganga aguhamagara akakubwira ati ngiye umugore wawe ari ahantu ari kubikorera mu ishyamba, wese wumva umeze ute? Kuko wanamamagaye amayi ko yanze gucamo, biragenda gute mwakabyara? Mana nidufashe we, ubu twabyirwa n'iki ko ese ubu nimba acamo igihe kingana gute, ubu ntibasoje baba bagiye? Aya ntago baba bari kure kuko yambwiye ko ahantu bari hose ari kubaneka batari kugenda. Abakunzi bacu iciyemo ko yari ari kubivugiraho bwa mbere, ubwo rero tumuvugisha nta tugira amajwi akadufata kuko baba bafite akazi kenshi gakeka. Mana we, Mana we, wadufashe koko ko nanjye Mana yanjye iyo numvise umuntu ngo ari guca inyuma umuntu we, umudamu we cyangwa umugabo we, yanze kudufata. Twongere tugere mpamagare ngiye birandenze. Yemba nagize amahirwe bosi yaranguriye amayinite y'ukwezi. So ngo mbwiye nomero ni 07 078 99 99 020 020 020 37 37. Warizifashe no mu mutwe? Ndazifite mu mutwe cyane kuko ndabangamiye cyane kuko sinzi n'ahantu byanandenze ubu ngubu. Bimfashe rwose abantu fasha rwose, fasha ibi bintu bitakibaho pe. Fasha kuko uyu mugore arandembeje ariko amuhamagaye ndumva iciyemo, niyo mahirwe andembeje cyane rwose ndumva iciyemo pe. Gaturebe kadufata ntago mbyumva neza, afite akazi kenshi biragoye ko twamufatisha. Mvuye mu kazi nirukanka byayifashe Imana yawe. Muraho neza muga? Yego mwana wanjye. None hahantu ku ishyamba ko nahageze? Ku ishyamba wahageze? Nahageze ubu. Mwana wanjye rero nohereje radari zanjye ubwo nari ndimo ndi kureba radari zinyereka ko umugore wawe yinjiye aho ngaho mu ishyamba n'umumotari. Rero kurikirana utere intambwe gakeya winjira aho ngaho mu ishyamba urabona aho bafataniye. Ubwo rero numara kubabona urambwira kugira ngo urakora ya gahunda yanjye yasigaye, ubundi mpite mbafatanura cyangwa umbwire igihano twabaha niba ushaka ko uwo mugore wumva ko utagikeneye ko mubana, urahita umbwira icyo nagukorera njyewe nta kibazo, kuko njye ndi umuhamyi ntabwo nkunda abagore baca abagabo inyuma, sinkunda n'abantu basambana. Uranyumva neza wa kano? Yego komeza aho ngaho, urabona mbere yawe radari nagushyizeho, radari zirakwereka aho bari. Nambikiriho ndebe rwose arambangamiye cyane kabisa. Ntabwo bizongera nawe tugiye kumushyira ku gasozi bimwe yajyaga kubeshya ngo uzi se kuntu rero naravuze ati Mana izafashe muganga rwose abimfashemo amumfatire, kuko nagendaga nkaza bakambwira ngo umugore wawe ibi n'ibi n'ibi, ariko simenye ikijya mbere. Ariko ubu uko biri noneho kuba agatima kangiyemo nkavuga ati ibi bintu kuba bigiye kugaragara ni byiza cyane, ndashaka ko byibuze bibe intangarugero no ku bandi. Wenda ubwo tubonye abamotari batumariye abagore neza neza cyane utasanga batanakumva nawe rwose tumariye abagore muri moto bajeho do ibi moto byabo sha tuzengereza bitumarira abantu bitujyanira abagore. Rero birasaba uce ruguru, uraca ruguru nanjye nce hepfo, turahurira hagati aho igihe twamubona nanjye ncaha kamema tugende nyine turebe ko tubona. Ubwo tubonye moto byumvikane ko nabo bari, kandi niba bamatanye n'ubundi naho bajye. Basi reka kwigora abantu bababonye. Hano nababonye. Yesu wenda babonye. Ndabafashe pe, ndabifatiye, ndabifatiye, ndabifatiye. Uyu niwe mugore wawe se? Ndebera sha, ndebera umuntu iba nasize mu rugo nagiye mu kazi. Mu gihuru noneho. Ndebera, ndebera. Ku Mana, noneho bifashe, reba. Sha. Reba kameramadu. Barifata Muganga neza rwose neza arakoze. N'imyenda bagakuramo ku gasozi. Sinkwifatiye. Mana, yego. Ndakwifatiye. Uyu niwe mudamu wawe. Nese iyi Se nkora myenda iki, nkora ikira? Yes, reba Ubu do. nicemo umwe Bakomeye cyangwa inkweto bigenze kuko bari gute? bisanzuye bagakara. Reba, iyi myenda si iya Kubabara. mumotari. Ndi kubabara, ntabwo nzongera, mumbabarire. Byagenze gute? Ndi kubabara. Ubu namu Ndi kubabara. Wacu inkoni bazaga namukubita sha, wagukubita rwose. Ese ujya kubakubita koko? Ujya namukubita. Ese ubwo nubakubita koko? Wambwiye ngo iki? Ntabwo nzongera. Si ujya umbeshya ngo iyo ngusize mu rugo ngo ari ibindi wagiyemo, wagiye iwanyu. Mumbabarire, ntabwo nzongera. Hano uri mugabo iwanyu. wanjye. Hano uri iwanyu. Oya, mbabarira. Eh, wari uzi ko nazagufata rero. Mbabarira, ntabwo Wari uzi ko nzongera. nazagufata. Ntabwo nzongera. Niki cyaguteye kubikora rero? Wira Byagenze impamvu. gute? Wabuze iki? Wabuze iki kujya ujya muri Mbabarira, ibi? Ntabyo. Wabuze iki? Ntacyo nabuze, ariko None kubera mbabarira. iki rero buri gihe ugenda umbesha, ubesha? None rero ahubwo Imana ishimwe kuba muganga Mbabarira, rwose ntabwo ankoreye nzongera. umuti muzima rwose, ndagufasha. Mumbabarire, ndi kubabara. Babara. Yego, mbabarira. Ndashaka kumenya wabuze iki. Bakaba berekane. Wabuze iki? Uyu none Wabuze uyu iki? mugabo, uyu mugabo uramuzi? Musanzwe Yego. musanzwe mukorana? Kuki mwanga kwiyerekana? Kuki mwanga kwiyerekana? Tubabarire. Ibisambo se birereka, bisaba kwerekana Ntabwo amasura yabyo? tuzongera. Cye kuwabakubita. Bafashe imyenda barayisasa. Ndebera ndo. Bafashe imyenda barayisasa. Ndebera aha ni iwanyu wari wagiye. None se ubu mwari mufite Mbabarira, mwumvaga ntabwo ko nzongera. mwumvaga Wambwiye ngo hano wagiye iwanyu. mwumvaga ko hano ariho hantu mwaje Aha niho uri. kwihisha. Mbabarira, ntabwo nzongera, ndi kubabara. Ko bakoze n'uburiri we. Reka rero, reka nkwereke. Ntabwo Ubu nzongera. ngubu Eh? ndatomboye, ndagufashe. Mbabarira, ntabwo nzongera. Sinari nagiye mu kazi. Ntabwo nzongera, mbabarira. Sinari nagiye mu None se kazi. umugabo w'umumotari wajya gukeka. Ndi kubabara. Bambwiraga umumotari, agahungu k'akamotari, ariko simenye ibyo ariko nkajya ashyiraho maneko bakambwira ngo aciye haciyeho bagiye kuri moto, simenye ibyo ari byo. None se ubu ntabwo bakweguka? None None se Ndi kubabara ariko. Oye, ngo iki? Ntabwo Ntabwo byakunda, yanze byakunda, ndi kuvamo. kubabara. Ndashaka rero igihano cya mbere ugiye kubona. Ndi kubabara. Ibi bintu byawe byo guhora umbesha, besha, ubesha, uzi ko nazakubona. Reka nze mpamagare muganga. Mbabarira, ntabwo Reka nzongera. muhamagare, ndashaka Ntabwo guhanwa. nzongera. Wowe tumubaze Ndi ikintu kubabara gikurikira. we. Ubu urabyiboneye. Ndabibonye noneho. Wajyaga ubiki ubu nibwo Nabikekaga, bakarambwira ngo yagiye aha, aciye aha, ajya aha, nkabipinga. Ariko ubu ngubu mpise mbona ukuri kuzuye. Uzongera kujya Mbese umbeshya se? baraguma gutya ko Mbabarira, Oya, ntabwo ntacyo, iri ni isomo, iri Ngo ni ngwiki? isomo. Ntabwo nzongera. Rihera habe babera Niki isomo cyatumye na uhaza? buri Niki muntu wese. cyatumye uca inyuma umugabo wawe? Ntabwo ari ubwa mbere. Bibaye Ni kangahe? ubwa gatatu cya kabiri, ariko ntabwo tuzongera. Ubikora n'uyu mugabo se? Yego. Mubikorana? Niki cyatumye ubikora rero? Umugabo yarancukaga akampa amafaranga, ariko ntabwo tuzongera, ndi kubabara. Uri kugira gute? Ndi kubabara. Uri kubabara hehe? Twafatanye, reba, ndi kubabara, yanze kuvaho. Eh? Yanze Yewe, kuvamo. Yanze kuvamo. Muhamagare Yego, ndi muganga kubabara. njyewe. Iyo yanze kuvamo se kandi? Muhamagare muganga. Mutubabarire, ntabwo Niko. tuzongera. Niko. Wari uzi ko bitazaba? Mugatinyuka mukaza mu mahanga. Mutubabarire. Rota wowe ufata ukaza ku mugore wanjye nkawe. Mbabarira pe, Ushuka ntabwo umugore wanjye nzabyongera. ukamushuka. Ntabwo tuzongera, mutubabarire bwa Oya. nyuma. Ndashaka ko byibuze ubona igihano. Mbabarira. Kuko ubu ngubu nakwifatiye nari naraza kuguta ntaragufata. Ubu rero aho bigeze ubu. Mbabarira. Ndashaka mbere yo gutandukana nawe banza Oya. bigaragare. None se madamu, Bigaragare. mu mezi 2 umugabo wawe yambwiye mwari mumaze. Alo? Yego muga, ba bantu mbagezeho, dore ngaba ndabafashe. Mutubabarire, ntabwo tuzongera. Ndabafashe rwose. Mutubabarire. Nsanze neza neza Ndimo babatanye, kubabara. nta gutandukana rwose. None muri aka kanya ngukorere icyo wakana? Ye, ikintu ndi gushaka, ndashaka gutandukana nawe, hanyuma igihano ushaka kumuha, Mbabarira, ntabwo kumumpera cyo ngiye kumusabira, shaka kumumpera igihano bakaguma gutya, buri muntu wese akabibona, ku buryo n'undi bundi batazongera gukora ibintu by'uburaya bwo gucana inyuma, ntabwo bakabona ko ari tuzongera, ikosa. tubabarire. Ahubwo ngiye kuba nerekana na muganga mugati nange nimero ziwe, akora ibintu bizima rwose. Mwana we, njye ntabwo. Niyamamaza, uranyumva neza? Icya mbere njye nagufashije ibyo wari ukeneye. Ibyo kumbwira ngo rero ngo urajya utanga nomero zanjye, Utubabarira, ntabwo abo nafashije tuzongera. barabizi, ntabwo niyamamaza, ntabwo ari ngombwa Ndi kuvuga ngo kubabara. uzajya utanga nomero zanjye. Kubabara. Ahubwo, Yego, yego. nibagumana burundu ko uwo mugore wawe n'uwo nguwo, ko iyo nabahannye hari amasaha bagomba kumarana gutyo. Ntabwo tuzongera. Naramuka igiti gihirimye, uri bubyihanganire. Mutubabarire, ariko ntabwo Yewe, ku bwanjye tuzongera. ndashaka ko Ndi umumpanira, kubabara. ubampanira neza, bakareka ibi bihano, kubabara. ku buryo ubusambanyi bwabo Ndi kubabara. batubeshya ngo bagiye aha, bagiye aha, Mutubabarire, bakatubeshya. ni ukuri. Ntabwo Nkaba mbifatiye. tuzongera, ntabwo nzongera. Mugabo wanjye, mbabarira, ntabwo nzongera. Yewe, ntabwo mwakubabarira. Mbabarira bwa rimwe. Ntandukanye nawe ubu ngubu. Oya, mbabarira bwa rimwe, ntabwo nzongera. Mbabarira, ni ukuri, bwari ubwa nyuma. Yego, muga. N'ubundi kubera yuko njye ndi umuhannyi, ntabwo Mbabarira, ntabwo nzongera, ndi kubabara. Ikindi, niba ndi umuhannyi, ngenda ahana nkanavura, Ndi kubabara. ntabwo nica, kereka iyo bibaye Mwambabariye ko ngombwa nyine nibwo ntazongera. nakoheranya mu bwiza, Ni ariko ubwa nyuma, ntabwo- mbabarira, ni ukuri, ntabwo cyane nzongera. ko Ayiwe, niba munabara, umuntu ndi yaguciye kubabara inyuma, we. kandi icyo wari wambwiye ni uko wari Mumfashe, ukeneye ndi kureba koko kubabara. niba bikora, Mumbabarire, none njye nabikweretse, ntabwo uranyumva neza? nzongera. Ndi kubyumva. Ndi kubabara. Rero ahantu bigeze none aha ngaha muri aka kanya, umugore wawe ugiye gufata igikaratusi aho ngaho mu ishyamba, aho ngaho barimo bari gusambanira, Kubabara, ni ukuri, mumbabarire. mu gahanga gatatu, umubwire ati: "Fatanuka washyano we, fatanuka washyano." Ukimukubite gatatu. Narangiza rero ngiye kumukuraho moroho yiwe, nyibike asare agerwa ari gutoragura amashashi ku musozi n'ibyo bintu byawe niba utamukeneye. Mwambabariye abyandike koko, kugira ngo mwambabariye ko ntazongera. Mbabariye, ntabwo nzongera. Ndi kubabara. Ndi kubyumva neza, muga. Ndi kubabara, mbabarira mugabo wanjye, ntabwo nzongera. Byagushimisha kuruta uko Ndi kubabara. Ngaho rero, Imana y'u Rwanda nikurinde. Ndi Nyishyura amafaranga yanjye kubabara. yasigaye, ibyo washakaga wabibonye. Ayiwe, mbabarira, ndi kubabara. Ntabwo Sawa, muganga tuzongera. wanjye, reka bikore, bababarira, ariko sha, ntabwo nta n'igihano mwari mukwiriye, cyari mukwiye kuguma gutyo Mutubabarire, ni mwari. ukuri, ntabwo tuzongera. Mbabarira mugabo wanjye, nuneza abantu, ntabwo nzongera. Murahira nyamuzinda. Oya, reka mpite nyashyiraho, reka mpite nyashyiraho rwose. Wineza, nuneza abantu, ndi kubabara mugabo wanjye. Mbabarira, Reka mpite ntabwo nyishyiraho. nzongera. Ntabwo nzongera, ni ukuri, n'uyu wanshukaga. Nomero urayizi mu Ntabwo nzongera guca umugabo wanjye Nimero yiwe inyuma. ndayizi mu mutwe cyane. Ni wowe Yari yasigaye. wanshukaga. None se ubundi reka nkubaze wakana we. Yego, muga. Abo bantu ubundi witwaje ni bande aho ngaho, ko ndi kubona uri kumwe n'abantu ni aho ngaho bafite ibintu ntazi? Abo bantu ni bande uri kumwe nabo aho ngaho? Aba rero ni itangazamakuru. Ndavuze ati nabo nahise nabahamagaye. Abahamagaye? Kuko nkimara None se niba ngiye kugufasha biba ari ngombwa ko witwaza ikinyamakuru? Oya, mbahamagaye ari uko ibi bimenyetso bigaragaye, kugira bahagaragare nabo, kugira ukuri kugaragare, bamenye ukuri ko abantu bacana inyuma atari sawa. Ese kwari kugira ngo ushyire umugore wawe hanze gusa? Ni ukugira nerekane ko atazongera no kuvuga ngo yakoze ikintu, ngo yajijishije, ngo ntabwo yabikoze. Aho rero ngaho faranga, njyewe ndi mu kazi mwabana. Reba kuri message. Sawa. Sawa. None se ko yakubwiye gukubitaho gatatu, nuko ukaba utari gukubitaho, ntabwo ushaka ko ubababarira? Utubabarire, ntabwo tuzongera, Niba muganga akubwiye ngo ni ukuri. ukubitaho gatatu ntubikore, Utubabarire, ubwo ntabwo baraguma gutya. tuzongera mugabo wanjye, ntabwo nzongera, mbabarira. Ntabwo muzongera. Ntabwo tuzongera, ni ukuri, Ruta. ni ubwa nyuma. Ntabwo uzongera kuza kundongorera umugore. Ntabwo tuzongera, mbabarira, ni ukuri. Ni ukubabara, ariko ntabwo turi butahane. Oya, mbabarira basi, ntabwo nzongera, ni ubwa nyuma. Mbabarira dutahane mugabo wanjye, Batanuka. sinzongera kuguca inyuma, mbabarira. Batanuka. Mbabarira, ntabwo tuzongera. Batanuka. Cameraman, yambaye ubusa, yambaye ubusa. Nasi imyenda ko murati baha iyo myenda, nasi imyenda ko mati imyenda si iyawe. Uratinya ko mugira ubwenge bwo kujya gusambana, akira imyenda yawe, uragenda wambaye ubusa, urirukanse usize imyenda, ndetse ururira moto utese. Bose wagira ngo ubusambanyi barabubarose. Nese ku isi mayinka ku isi sara kamimana cyo gusiga kamimana singusiga dufate ibi bintu kamimana data nayo nguye mu mwanda kamimana cyo gusiga kamera ewe amahoro amfashe bakije moto bakije mayinka data nese none se baramujyanye se amujyanye yambaye ubusa mayinka data. Ibindi bintu biri kunyica aramurenga ariko bari abantu basanzwe bafitanye undi mubano, bari abantu basigaye bafitanye undi mubano, bari abantu basigaye uwo mwenda ni uwandi usigaye nura mugabo sinzi ikintu kinyishe ibintu nihaye byo kujya gufata inkuru nkaba ngezeho kujya gufata inkuru zo mu ishyamba. Ngo iki nzagifata ntabwo nzabara kugifata. Uriya mugore ako ntabwo mwasezeranye. Reka nta nubwo nakongera kumbwira irashya nta nubwo niyo mpamvu kwitwara uko ashaka kuko nakuntu mwaba mwarasezeranye nkaba yemeye no kujyana nawe. Ntabwo twakongera kubana. Ibibaye arabibonye akitengera kwicara kuri moto. Ariko nawe wasanga amakosa ari ayawe ari wowe utashoboye inshingano zo mu rugo. Reka nta kintu ntakora ndagera nkagira iki namwubakiye amazu ashaka arakoze buri kimwe cyose. Amazu yubatse mu mezi abiri mu banki. Yasanze narubatse. Najya kwisoza ejo bundi. Ahubwo we shima Imana kuba abikoze mutarasezeranye ngaho ubusi yaba iyo muba mwarasezeranye. Ayo mazu mwagombaga no kuyagabana. Wenda ubu ngubu wenda agiye azagenda kuri.